N'Imana yarawuguhaye, kandi n'umuryango wagushyize ku ruhembe rwose. Iryo wumva rikuri ku mutima ni ukuri rwose. Ngo babanze bashimire uhagarariye umuryango mugari, Imana imuhe umugisha. Nyakubahwa rero, mu muryango w'iwacu kwa Desire, igihe kijya kigera nsanze umuco wacu uhuye n'uwanyu ku muryango, mukaganira kugira ngo mumenye uko igenamigambi ryagenze, gahunda y'umwaka n'imihigo abantu barimo guhiga. Mu minsi ishize rero natwe twaricaye mu muryango, uzi ko nababwiye ko muri uyu mwaka tujyana n'ingengo y'imari y'igihugu. Ubu ku ya mbere y'ukwa karindwi, sibye ko kubera icyizere nzi bamfitiye bazongera bakantora, ariko batananuye bagatora n'undi nta kibazo. Twebwe ni demokarasi, ntabwo umwe avaho ari uko barashe, ni demokarasi. Niyo mpamvu ubutaha ushobora kuzaza ugasanga undi nawe arayoboye kandi bikatugendekera neza. Ubwo rero habayeho ikiganiro, twarimo tureba imihigo uko twayesheje, twicaye twishimye tumeze nk'uko dusanze mumeze, ariko tugiye kubona tubona mu murere w'umuryango umwana wari uhari agize gutya arongera asubira inyuma, kuko iwacu nta mwana ujya abantu bakuru baganirira. Wenda izo ni principe z'iwacu cyangwa ni amahame y'iwacu, nta mwana ujya aho abantu bakuru baganirira, kirazira. Tukabona rero undi baca umugani wokereje umusaza ngo aranamwereka. Ubwo rero ugira gutya ukadubika mu iriba, warangiza ukagira gutya ugasukamo hariya. Se ko umuryango waguhaye amashyi turimo tujya. Hari icyitonderwa, turabanza dutegereze nyirasenge. Mu gihe ariko nyirasenge ataraduhereza message y'uko abaje baza bikwije, turabanza gushimira cyane ikiganiro gitambutse aha ngaha. Ariko nabonye ari ukuntu inzoga zirimo kwakirwa, ariko abantu mwaje murakaye, amashyi yanyu byagenze biti? Ubu ko tubusubike tuzabukuru ubutaha mwishimye, cyangwa mwaje amashyi murayasiga? Uyu ni umunsi dushimiye Imana rero yuko yatwemereye natwe tukaza kubutaha. Ahari wajyaga guturuka hirya no hino, wagera hariya hepfo cyapa bikanga kugera hano, ariko Imana yadushoboje. Imana tuyihereze amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane. Ntabwo mbyemeye, ayo mashyi wayahereza mudugudu avuze ijambo, wayahereza gitifu, pasiteri mu rusengero avuga ukishima ugakoma amashyi, ariko reka duhereze Imana amashyi menshi cyane, Imana amashyi menshi cyane. Hari nk'umuntu ndimo kubona adakoma amashyi menshi ku Mana. Murakoze cyane, Imana ibahereze umugisha. Hanyuma reka dukomeze twakire, kubera ko message yanyu yakiriwe neza, mwaje mwikwije. Hanyuma nakomeza mwahereza umwanya kugira ngo dukomeze tuganire. Murakoze. Turakwinywa zacu twiyorore, ntabwo turi bukwi za kijyambere. Oya ni ukuri. Ntabwo wanyagisha kabi. Ntabwo nabigukora. Ntabwo wabikora, reka nsabe musaza we rwose mbari we mperaho nagukoshe. Umukobwa wacu ni umukobwa jana, ariko kuko uri umubyeyi turaguca nk'umunani z'umunani w'umubyeyi. Kudutangira umunani wacu rwose, umunani umugisha arawutaze, nawe umugisha urumva icyo bisobanuye. Ni umugisha w'ibintu byose, w'amatungo, w'urubyaro, umugisha urahari. Dukwera inkenya kuva inkwano zitanze MC MC mpamagarira Valence, mpamagara ibyicaro rwose. Valence aze kuza muri iki gitaramo, mubwire bihute kuko ntabwo yaza mu gitaramo cy'abantu bakuru. Yewe Vale, kandi Valence nari nsize. Valens we. Bahamagaye Valens nkaba mbona haje koperative ra. Uraho Vale. Uraho Vale. Uraho Vale. Uraho Vale. Uraho Vale. Valens uraho. Ngo Valens turamubwirwa n'iki ko bose banyikirije? Kugira ngo ndi kubw'Imana niho batandukanira. Uraho ndi kubw'Imana. Uraho ndi kubw'Imana. Ndi kubw'Imana Valens uraho. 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 Turamubwirwa n'iki? Ubanza rutambwe rumwe rurahagije. Okay. Umukomera amashyi menshi cyane niyo abantu bageze kuri uyu munsi. Ngaho hindukira gato urebe aba basore bari inyuma yawe. Bose bababonye? Bare umuntu wizeye muri bo mutunga inkoni. Umuntu wizeye. Abandi ubwo ni ibisambo. Birumvikana. Ubwo nyine wizeye wigira imbere. Barongera uhindukire. Bamubonye uwo wizeye. Hanyuma daso, irondo ry'umwuga, polisi, gisirikare, mutubere hafi aba bantu bandi batadukora mu mifuka, kuko Valens ntabwo abizeye. Niba wagendanye n'abantu ukaba utabizeye, ubwo se ntibyumvikana. Isabira twagira ngo rero niyo mpamvu nari navuze ngo yego muramukije ese ashimwe bari meze neza rwose, komeza usuhuze n'abandi kandi rwose turakwakira umuryango wacu. Aracyakunda kuririmba rwose, ndabizi ko bikunda kuko nibyo wabyirukiyemo, ariko kureba abantu bangana gutya wabukakaza Desire, bavuga yuko waba waramenyanye n'umusore witwa Valens ndi kubw'Imana rwose, ngo mukaba mwarakundanye. Uyu munsi rero rwose bakaba baje kugira ngo bakujyane mu muryango wawe. Baduhaye ibibindi byuzuye umutobe turanywa, hanyuma kandi twabakosheje baradukwera. Ubu rero nagira ngo nkubaze niba koko Valens umuzi muri uru ruhame, mbone nanjye kugutanga, ariko nabanje kumenya niba bataba bataduciye inyuma ngo batubeshye, usibye ko nanjye mbafitiye icyizere, ariko nawe wagira uko ubivuga. Valens uramuzi? Uramuzi? Mwarakundanye koko? Aha, ngo barakundanye ngo cyane ahubwo. Mufite uburinzi bukomeye. Iwacu ntabwo binjirwa uko umuntu abyishakiye. Yesu ashimwe. Ndumva umubyeyi amaze kudusobanurira, ariko njye nta kintu navuga cyane, ahubwo reka nsabe.